Ni mu muhanda uva mu murenge wa Gashora mu karere ka Bugesera werekeza mu wa Rukumberi mu karere ka Ngoma, hafi y'ikiraro kigabanya utu turere twombi, mu gishanga gihingwamo umuceri mu murenge wa Gashora. Mu nkuka z'iki gishanga hari ibisa n'inzu ebyiri z'ibyatsi. Nyuma yo gusigana dukeka ko ari abarinda umuceri, umunyamakuru amanutse muri uru rugo kubaza. Bite? Muraho neza? Amakuru yanyu. Sebukeye Bosco n'umugore we n'abana batatu bamaze umwaka n'igice aha mu nkuka z'igishanga, ngo baje kuhatura baturutse mu murenge wa Kibirizi mu karere ka Gisagara mu ntara y'Amajyepfo, aho bavuye bahunga inzara. Bavuga ko aha batuye nta kagari ndetse n'umurenge habarizwamo kuko ngo ari mu nkuka z'igishanga. Bamaze igihe kingana iki? Umwaka n'igice. Umwaka n'igice? Baturutse hehe se? Bacu ni mu Majyepfo. Mu Majyepfo? Mbere yuko muza gutura hase mwavaga mu Majyepfo mukaza guhinga, byari tuje guhaha no kumenenga no naje sarwa abonye ubuzima bucaze bitabo kufatiraho. Inkuka nta murenge igira, nta n'akagari, nta n'umudugudu. Nibyo. Ariko bose kurakaze nukuri wewe witura, mbega wituriye mu nkengero. Uyu muryango utuye mu nzu ebyiri nto cyane, iy'abana n'iy'ababyeyi, zishakaje ibyatsi ndetse n'ibice by'amahema. Icyakora nanone byagora umubu kwinjira muri izi nzu kuko imbere y'ibyatsi hasakaje inzitiramubu, bivuze ko ubunini bw'inzu butaruta na gato bw'inzitiramubu. Tugize amatsiko yo kwinjira muri imwe muri izi nzu uretse ko bitoroshye. Aha mubona nicaranye n'uyu mugabo Bosco ni ku buriri bwe n'umugore we, ndetse hakaba ari no mu ruganiriro. Mbega niho mwiryamira kwa Bosco n'umugore we? Ugasanga nimereye gutya. Ndiryamiye nari umugore wawe se niwe uryama imbere? Je ndyamana wakaryama, nta mugore uryama imbere. Uyu muryango uvuga ko aha hantu batuye ngo bahatijwe n'umugira neza kugira ngo bamurindire imyaka. Bavuga ko usibye no kuba bakodesha inzu ngo babuze n'itike yabasubiza ku Gisagara, uretse ko ngo n'inzu bari bafite mu karere ka Gisagara nayo yasenywe muri gahunda yo guca nyakatsi. Mu Majyepfo se mwari mufite isambu? Yarahari n'ubu. Yari irimo inzu se? Harimo inzu imeze gute? Zimwe za nyakatsi ariko se ko twahava barazishenye. Kugira ngo njye navuyeyo nabonye itike mvanayo, ariko izasubiza ubu narayibuze. Ubu njyaje nicanga ndagiye iki se hano? Hose wari kugenda ukaba hehe ko nta nzu ufite? Ni iwacu ngiye bashobora no kufasha da inzu bakayubaka. Nubwo uyu muryango uturiye umuhanda munini, ubuyobozi bw'umurenge wa Gashora buvuga ko butari buwuzi. Uwamugira Marita ni umunyababanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gashora. Ndumva icyo kibazo ari bwo ncyumvise rwose, amakuru nimwe nyumvanye. Ntabwo abaturage batura mu bishanga murabizi ko bitanemewe. Nta makuru nari mfite, gusa igishanga nzi ko bagihingamo, turahagera kenshi. Hari ababa bariyo bakora imirimo itandukanye, ariko ntabwo byemewe gutura mu gishanga. Nta n'amakuru twari dufite iyo umuntu utuye mu gishanga. Kuba tuyamenye ni byiza cyane, biranadushimishije. Icyo dukora uhereye uyu munsi tugiye gukurikirana turebe impamvu uwo muturage aba mu gishanga, tunamukureyo kuko ntabwo twakwemera ko umunyarwanda aba mu gishanga. Hejuru y'ibibazo bigaragara ko byaba byugarije uyu muryango, igiteye impungenge kurusha ibindi ni abana bose uko ari batatu batiga, ndetse no kuba batagira ubwisungane mu kwivuza kandi batuye mu gishanga. Mbabazi Dorothy, TV1 mu murenge wa Gashora mu karere ka Bugesera. Kuri wa kabiri urwego ngenzuramikorere rura rwafashe umwanzuro kwambura radio Amazing Grace icyangombwa cyo gukora nk'ikigo cy'isakazamakuru mu Rwanda. Mu kiganiro cyihariye yagiranye na TV1, umuvugizi wa rura Anthony Kuramba yatangiye asobanura impamvu nyamukuru y'iki cyemezo. Hari mu kiganiro yajyanye na mugenzi wacu Fundi Amuri. Niko bimeze, bambu uburenganzira bwo gukora akazi k'itangazamakuru, broadcasting, nkuko babikoraga. Uburenganzira rero twabahaye babukoresheje nabi, ntibubahiriza ibikubiye mu mategeko n'amabwiriza agenga license twabahaye. Uyu munsi rero nibyo koko Amazing Grace Christian Radio yambuwe uburenganzira, bikaba bikomoka ku kibazo namwe muzi tariki 19 z'ukwa mbere muri uyu mwaka
mwiyumviye ikiganiro cyaciye kuri radio umuntu witwa Nibikora Nicolas, ikiganiro yatambukishije yikoma abagore muri rusange abagereranya n'indaya, ndetse hari n'andi madini yikomye, ngira ngo harimo na Kiliziya Gatolika nayo avuga ko ari indaya. Ibyo bintu twasanze bihabanye n'umwuga w'itangazamakuru ndetse n'amabwiriza n'amategeko. Dufite amabwiriza agenga umwuga w'itangazamakuru, twaza kubereka nk'ingingo 21 ibikubiyemo babinyuranyije nabyo. Nyuma rero yo kubona ko Amazing Grace Christian Radio twahaye uburenganzira bwo gukora inyuranije nayo mategeko, Rura yaricaye isanga hakwiye gufatwa ingamba kugira ngo basubire ku murongo ndetse bibere n'isomo n'abandi bakoresha nabi uburenganzira baba barahawe kugira ngo bakore ubusanzwe bigisha ibijyanye ibyubahiriza amategeko. Ibyemezo rero byafashwe mwarabikurikiye, twabategetse icya mbere gusaba imbabazi abanyarwanda kubera icyo kiganiro. Icya kabiri kwari ugufunga radio kumara ukwezi idakora. Icya gatatu kwari kwishyura amande ya miliyoni 2 z'amafaranga y'u Rwanda. Ibyo byose rero ntacyo bubahirije. Funga radio barabyanze, biba ngombwa ko Rura ijya kwifunga. Urumva rero ko ntabwo byakozwe ku bushake. Babazi bigeze basaba kugeza n'uyu munsi, ndetse nyuma yaho aho tuboneye igihe twabaye kirangiye ntacyo bakoze kuri ibyo. Rura yarabandikiye ibasaba ibisobanuro kugira ngo twumve impamvu batubahirije amabwiriza bahawe. Bandika basubiza, mu by'ukuri bashuje ntabwo twasanze bisobanutse, kuko nko gusaba imbabazi Pastor Shuf Greg yanditse avuga ko atasaba imbabazi mu izina ry'uriya watanze ikiganiro, ariko nanone akanavuga ko n'ikiganiro ubwacyo we nta kibazo abonamo. Byumvikane ko yemeranyaga n'icyo kiganiro n'uwagitanze, ati sinasaba imbabazi, atari ko n'icyo kiganiro kuri yewe nta kibazo kirimo. Cya gatatu kwishyura amande yasabwe, yashuje asa n'ukerensa avuga ko akibitekerezaho, ko atazi niba yishyura niba atayishyura. Ubona ari nk'umuntu ukina, ku buryo twasanze ari ibintu binyuranyije n'amategeko. Rura rero imwandikira imubwira ko itanyuzwe n'ibyo ayishubije. Tumutumira kuri 19 yaratumiwe aza hano asobanurirwa ikigiye gukurikira nyuma y'uko yananiwe kubahiriza ibyo yari yasabwe. Mbere yo gukomeza n'andi makuru twabateguriye, reka tubanze twamamaze turagaruka mu kanya gatoya, gusa ntimujye kure kuko mu yandi makuru tubafitiye harimo n'ikurikira. Ngiye nabyumusha bihinda nk'indege kubera ko ushe none byaje nkuko bihinda, twese duhaguruka turavuza induru n'injuru turahamagarana. Ati ibyo muri kubyumva demokarasi ati ngiye byasanze mu nzu, ati nubwo mbasha kuvana kuntu nasoka ni yewe ni nanjye n'ubu byageze hano hafi y'urugo rwanjye. Kubw'amahirwe tubona burakeye, nuko turaza turasurana, nuko turareba tuti nta muntu akomeretse.